ijambo ryarangiye ngo bene uwo mudayimoni ntajya avanwaho n'ikindi yego kereka kwiriza ubusa no gusenga amen aho rero ku cyumweru sambere n'igice tuzaba turi ku karago turamya duhimbaza imana twingiye tuyibwira ibihinduzo by'ibyuma imana imena gutatagura kwikomereza abazimu bashwiragira mu bikombe no mu bihanamanga abandi bajya zanduba n'andi abandi basubira kwa satani kwa gatatu n'umwanya wa nyawo kwinjira vugira ngo so satani so satani kwa satani yego sorry tuzaba turimo neza Nayihanga imijyana imijyana turimo turasenga se kuko si w'imana guturuka guturuka kure yego yego naya amafaranga bazayazane yo kugira ngo twakire ayo mafaranga aratangira nonaho wayazanye ayasike ariko kandi si amafaranga gusa mu rugo ufite agafuka kuko kawunga yakazana ufite y'umuceri yawuzana wakwitanga jeanette isaha telefone mwazana tukazakira cyangwa cyane yego noneho rero murakoze ubwo none ku cyumweru n'amateraniro muzaze mwiteguye ndetse n'amateraniro ya kabiri n'umushyitsi wacu cyangwa ibijyanye ni karibu mushuti murakoze kumpa ijambo kandi twishimiye uwo mushyitsi witwa muri bariho majyamani muturangira ko kwa kabiri nabwo hari izindi nshingano zirebana n'urusengero muturangira kandi ko no kwa gatatu ari uko nguko bimeze icyumweru cyose muragifunitse kimisiri mwibuke ko muri aka gace kacu dutuyemo n'ubundi icyumweru gishize twafunze uno munsi ku cyumweru imvura yahereye ku wa mbere abantu batava mu nzu n'uhavuye ikamunyagira gishize umuntu umuturage atabonye umwanya wo kugira icyo yikorera kugira ngo nawe abashe kubona n'ayo mafaranga mu rusengero mukeneye